Nizere yuko mumeze neza aho muherereye hose mu buzima bwanyu bwa buri munsi. Uyu munsi ndagira ngo tuganire, ese ni ukubera iki atari byiza kwigereranya n'abandi, atari byiza kubaho wabaho muri buno buzima wigereranya n'abandi bantu. Ni ukuvuga ngo muri ino si tugezemo, cyane cyane uko interineti iri gutera imbere, uko abantu bahora kuri social media babasha kugaragaza ubuzima bwabo babayeho kuri interineti, usanga aka kanya abantu benshi bakunda kwigereranya n'abandi. Ariko muri uko kwigereranya n'abandi, ikintu kibi gishobora kuvamo ni ukuba bishobora kutuzanira ububabare bw'ubuzima, tukaba dushobora kubabara muri ubu buzima biturutse ku kwigereranya n'abandi. Rero kuba umuntu ashobora kwigereranya n'abandi, iyo usomye bino bitabo by'abahanga, byakabaye ubundi ari ibintu byiza, kuko bigufasha wenda iterambere, kavuga ati wenda aba bantu dore bageze kuri uru rwego, reka nanjye nshake uko nakora ibintu birenze cyangwa se ibintu byiza, nanjye ngere ku rwego rwiza. Byakabaye ari byiza, kuko wenda uzabibona ko akenshi twigira ku bandi, ukareba ati aha hantu bari gukora gutya, wenda se uyu muntu ari gukora gutya, uyu muntu abigenza gutya, yambara gutya, cyangwa se afite imodoka imeze gutya, bakoze iki kintu, bakoze iyi modoka, bikaba byatuma nyine ukora cyane kugira ngo nawe ubagereho. Ariko ubushakashatsi bwakozwe mu bantu bose bari bafashe babashyize hamwe kugira ngo barebere hamwe muri kamere muntu mu mitekerereze bimeze bite, basanze yuko uko twigereranya n'abandi ahubwo bituzanira ububabare bw'ubuzima. Akenshi uzasanga niba uri kubona wenda imodoka nziza abantu bagendamo, ugahita ushaka kwigereranya nabo, wenda se uranabarusha imyaka cyangwa murayinganya, uzasanga akenshi uhita uvuga ati bishobora gutuma wumva wihebye, ukavuga uti se wenda njye nzabigeraho gute, ndi kubona njyewe mbabaje ugereranyije na bariya. Ariko ushaka kubaho muri ubu buzima neza, ushaka kubaho wishimye, ntuzigere wigereranya n'abandi bantu, ahubwo ujye wigereranya nawe ubwawe buri munsi. Noneho ahangaha ikindi kintu cy'ingenzi kirimo, niba kuba wigereranya, kuba ushobora kureba abandi ibyo bagezeho, kwigereranya nabo bishobora gutuma ukora cyane, utajya wumva nyine ubagiriye ishyari, cyangwa se ngo ube wumva bishobora kukubabaza kuko wowe ubona uri hasi, uri ku rwego rwo hasi. Ibyo byo nta kintu byaba bitwaye, kuko byagufasha gukora cyane. Ariko ikintu cyagakwiriye gukorwa, iyo usomye muri zino nyandiko barakubwira ngo niba uri umuntu ushobora kureba ibyiza abandi bagezeho, ukuntu abandi babayeho mu buzima bwiza bwishimye, cyangwa se bafite ibintu byiza by'agaciro, ukumva bishobora kukubabaza nyine, ukaba byagutuma wumva ugize stress, ukumva wabagirira ishyari, ukumva nyine wowe uri hasi, bigahita byatuma wowe wiyumva ko uri hasi cyane. Hari ikintu kimwe ushobora gukora, ushobora kwicara buri uko ubyutse, ukajya ukicara ukavuga uti abantu bose nyine abuze, ukavuga ati aba bantu, reka abantu bose baze kugira ubuzima bwiza, reka abantu baze kugira ubuzima bwiza, baze kugira ibyishimo. Nyine uko ugenda wifuriza abandi byiza, bituma noneho nubabona barageze ku bintu byiza. Tuvuge wenda se nko mu buzima busanzwe, tuvuge wenda uri umuhanzi wifuza nko kuba waririmba mu gitaramo gikomeye, cyangwa se wakora konseri ikomeye cyane. Nubyuka ukabona niba ushobora kubona abahanzi wenda bazamutse nyuma yawe bari kugera ku rwego rwiza, ukaba wumva bishobora kukubabaza, ukaba wabagirira ishyari, ukaba wabavuga nabi bikurikije n'uko uri kubona nyine bakurenze. Ujye wimenyereza kwifuriza abandi byiza. Uko uzagenda wifuriza abandi byiza, ukavuga ati wenda baze kuhiga bahirwe, baze guhirwa mu buzima, baze kugera ku byiza, umutima wawe uzagenda wakira yuko ibyo bintu bibifuriza, noneho nawe bitume nubabona barageze ku bintu byiza, cyangwa se bari kubaho mu buzima bwiza, cyangwa se bari kugera kuri za nzozi nawe wifuza kubamo, ubyishimire nyine, wumve yuko ari byiza, ku buryo igihe kizagera kuba wabona abantu bakurenze, cyangwa se bari ku rwego rwiza, bizagufasha. Ariko mu buzima bwiza ntabwo ukwiriye kwigereranya n'abandi bantu, kuko buriya abantu ntabwo dukora mu buryo bumwe. Ushobora kureba umuntu ukabona urwego ariho, ukavuga ati se izi nzu yazikuye he, izi modoka yazikuye hehe, ese bigenda gute? Ariko buriya inzira aba yaciye ntabwo ari wowe
ntabwo ariyo twese tunyura, abantu turatandukanye. Uzarebe no mu masiganwa kumwe abantu birukanka kompetisiyo ubundi iyo usomye muri ibi bitabo usanga bakubwira yuko ari nk'uburyo ari uburyo isi yahimbye bwo kwishimisha, ariko ubundi kompetisiyo itabaho. Kuko uzasanga nk'abantu dufate wenda nk'abantu bagiye gusiganwa muri ano marushanwa wenda yo gusiganwa ku maguru, uzasanga bantu bari gusiganwa, icya mbere cyo ntabwo babanje ngo barebe ngo ese aba bantu banganya n'ibiro ntabwo baba babinganya, n'uburebure uko bareshya ntabwo biba bingana. Uba usanga rero buri muntu arihariye, ahubwo wagakwiriye kwigereranya nawe ubwawe, ukibaza uti w'ejo hashize, njyewe w'ejo hashize nari imeze gute, ese uyu munsi meze gute, ese ndi kwimpuruvinga, urwego nari ndiho uyu munsi ruri kuzamuka, ntabwo ari rwo nari ndiho mu minsi yashize. Nuza gusanga uri kuzamuka nyine, haba mu buryo bw'ubumenyi, mu mibanire, mu buryo bwa ekonomi bw'amafaranga cyangwa se ubutunzi, uburyo bwa spirituality nyine, wenda kuvuga ati uburyo natekerezaga mu buryo bw'umwuka cyangwa se mu buryo bw'imyizerere, mu buryo bwa roho, ndi kubona ndi kugenda ntera intambwe. Icyo gihe uzabyishimire, ariko ntukajye wigereranya ati bano bantu bari ahangaha, bano bantu bamaze kugera kuri ibi bintu, nanjye nahangaha nakabaye ngeze. Iyo ngibyo akenshi bizagutera kuba wagira stress, kuba wababara, kuba wakwiyumva yuko uri umuntu wo hasi udashoboye. Ariko mu buzima wagakwiriye kwigereranya nawe ubwawe, maze ukagerageza no kwigira ku bandi, mu gihe wamaze gutoza ubwonko bwawe ko utagomba kubabazwa n'ibyiza abandi bagezeho, cyangwa ngo bigushyire hasi wumve yuko wowe utabigeraho. Twifitemo ubushobozi, buri muntu wese uri ku isi yifitemo ubushobozi bwo kuba yakora ibintu byiza kandi ibintu biri ku rwego rwo hejuru. Twifitemo ubushobozi buhambaye. Wibuke gukora subscribe kandi dukomeze tubeho ubuzima bwiza, tutigereranya n'abandi, ahubwo turusheho kwigira ku bandi, maze twigereranye natwe ubwacu, twebwe tw'ejo hashize. Bizatuma tubaho mu buzima bwiza bwuzuye amahoro n'ibyishimo. Ciao ciao.